bityo rero nge barafinda se cyo Fred umunyapolitike w'amahoro w'i Kanombe iyi nganzo ya politike nayitangije nk'inkubiri ya demokarasi yihuse irengera itegeko nshinga twari dufite twitoreye muri Repubulika y'u Rwanda ku itariki 14 z'ukwa karindwi n'abagiriye inama yo kudahindura itegeko nshinga bitwaje ingingo y'ijana n'imwe muri 2015 hari nimugoroba ababesha ko ntagira irangamuntu ngiyi ndayifite kandi ugira irangamuntu abari umunyarwanda n'ikarita y'itora byose ndabifite bityo rero kubw'iyo ngingo yo kudahindura itegeko nshinga nandikiye ubuyobozi nandikiye umuyobozi mukuru wa polisi Gasana Emmanuel kuko nge ari gushinzwe umutekano w'abantu n'ibintu mu gihugu hose cya Repubulika y'u Rwanda niho nashingiye rero mvuga kamwandikire batavuga ko ngamije wenda guhungabanya umutekano batazabifata ukundi cyangwa ngo hari umukoresha ibyo bantu bamenyereye gutekinika nge sintekinika sintekinikwa nge ndi umunyapolitike nyawe w'umwimerere w'igifute w'umunyarwanda politike yanjye ni inyarwanda kandi ni inyakuri dushingiye ku kuri namwandikiye nsaba uburenganzira ibaruwa muri rusange yavuga bibi barafinda andi barafindarization plus barafindarists bivuga barafinda n'imitekerereze ye n'imikorere ye n'imigenzereze ye aricyo twista barafindarization mu buryo bwiza bwa kijyambere muri demokarasi yihuse tuharanira ibyiza ku Rwanda n'abanyarwanda bacu barafindarists ni abashyigikiye ibitekerezo bya barafinda ubwo ni abafana ba barafinda ni abaje kuba abanyamuryango dushinga ruda ishaka rya politike rifite impamvu nziza nyinshi 200 ruda rigizwe n'inyuguti eshanu ni Rwanda Revolutionary United Democratic Advancers for 200 good men causes. Ariko noneho hano maze kwandika nanditse nkomeza mvuga umusaza w'imyaka 250 mu bwonko ari kurebeye inyuma nkaba ndi umuvuboka urebeye inyuma ubona ndi umuvuboka ari kurebeye imbere mu bwonko mfite imyaka 250 mu bwonko nyine ntekereza cyane byimbitse ni naho nashingiye kuri iyo nganzo ya politike ya yo guhindura imyumvire nari nsanganywe mfata inshingano zo kwandika igitabo cya politike ruda gifite impamvu nziza nyinshi 200 ubwo umunyapolitike w'amahoro abaravutse barafinda sechpo Fred umusaza w'ukuri umusaza uharanira demokarasi yihuse mu Rwanda bityo rero nimba iyo demokarasi tuyiharaniye turi abanyapolitike beza bivukiye bashasha nakomeze nandika nyakubawa muyobozi mukuru wa polisi y'igihugu cy'u Rwanda ubwo nkomeza mvuga umujyi wa Kigali akarere ka Kicukiro umurenge wa Nyarugunga akagari ka Kamashashi umudugudu wa Kindege tariki yo kuwa esheshatu z'ukwa mbere 2016 binyujijwe muri American Embassy muri ambasade y'Abanyamerika nabahaye kopi East African Community mbaha kopi urwandiko noneho biba ngombwa ko rujyanwa kwa Gasana Emmanuel mukuru wa polisi y'igihugu cy'u Rwanda aha kwara kivivuye tucyita dosiye gusaba uburenganzira twishimire oya FBS bisobanura Fred barafinda Sechpo Fred kuko ni je wari indongozi
washinze Naruda. Aha. Agakoni 001. Ubwo niyo ntangiriro ya politiki. Agakoni Kigi ubwo ni Kigali Rwanda agakoni 2015. Konsi bivuga constitution oya ubwo ni ukutayihindura ntibayikoreho nababuzaga kudahindura itegeko nshinga bitwaje ingingo y'ijana n'imwe inyandiko ikomeza ivuga tumaze kumva no kubona hamwe no gusasengura yego na hoya zateguwe na komisiyo y'igihugu y'amatora twishimiye ko yateguwe neza kandi byihuse mwihitamo mwitegeko nshinga yayobora igihugu cyacu cy'u Rwanda kuva 2015 impamvu gusaba uburenganzira bwo kwishimira hoya yacu mu mahoro ubu uburenganzira dusaba polisi nkuru y'igihugu n'ubwo gukora urugendo rwo kuva Nyarugunga Kicukiro tunyure Remera muri Gasabo Muhima tutungukire Nyarugenge maze tugaragaze igitekerezo shingiro cyacu cyahoya mwitora y'itegeko nshinga ryo ryuwa 2015 ku itariki 10 mu kwezi kwa 12 ku itariki 18 ryo ku munsi wa gatanu tunaboneyeho umwanya wo gushimira Abanyarwanda bose Grazie.
Hando nao wabivuga bisanzwe ariko nukaza kuri aka video kariho zino nyandiko zitandukanye Amuri muri ya ntuzo cyo gendana. Ni amuri ya bwefiske si cyo gendana. Isomeho ntacyo.
amezi bamaze kuhafunga imyaka 18 Ero maze gushinga ishakaruda kubera kubuza abagabo kudahindura itegeko nshinga ishakaruda ryaje kuba ubukome kudahindura itegeko nshinga nibindi bibazo nibyaha bamuriraga hano aho ntumiye akarengane k'ibihekane nahuraga nako nari nizeye ko itegeko nshinga rizandenganura ariko bamaze gufata icyemezo cyo kurihindura namenye ko ngiye kuhera mu karengane k'ibihekane bityo rero ku itariki 14 z'ukwa karindwi 2015